N'urubanza rwabereye mu ruhame mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kanombe mu kagari ka Kabeza aho uyu muryango wari utuye rukaba rwitabiriwe n'abantu bo muri aka kagari barimo abana urubyiruko ndetse n'abasheje akanguye. Ubushinjacyaha burega mutatsi neza asumuta wari umugore wa nyakwigendera Uyisenga Alphonse, Rubabaza Viani, Ndizihiwe Evariste na Habiryayo Atanazi kugira uruhare mu rupfu rwa twagira Yezu Theogene. Uhagarariye ubushinjacyaha yagaragaje ko bubakurikiranyeho icyaha cy'ubwicanyi bwakorewe kuri twagira Yezu Theogene byabaye mu ijoro ryo ku itariki 21 Ugushyingo 2022. Uyu mugabo yiciwe iwe mu rugo atewe ibyuma. Mu iperereza ry'ibanze ryakozwe ryagaragaje ko nyakwigendera yiciwe mu cyumba cye, bityo ritangirira ku mugore we mutatsi neza nawe wemeye koko ko yamugambaniye. Ubushinjacyaha busobanura ko Uyisenga yari yitwaje inyundo ari kumwe na Rubabaza ndetse banayimukubita inshuro ebyiri mu irugu banamutera ibyuma mu gihe umugore we yagiye hanze akabacungira umutekano. Mu kwiregura kwaba bamaze gutabwa muri yombi ku ruhande rwabo babihakana bivuye inyuma ngo kubera yuko kwemera ibi ngibi babyemera mu rwego rw'ubugenzacyaha ribu ngari n'ibyatewe n'imihini bakubitiwe muri kasho. Mu bugenzacyaha bakubajije niba cyaha uregwa ucyemera, urasubiza iti yego ndacyemera, wadusobanura uko mwagikoze n'ibikoresho mwifashishije kugira ngo mumwice. Basubiza uti hari ku itariki ya 19/11/2022 nari ndi kumwe na Ndizihiwe Evariste, hanyuma nkubita inyundo umugabo witwa Twagira Yezu Theogene mu bitugu no mu musaya. Icyo gihe yari ari mu cyokezo kiwe arimo kotsa inyama. Ubwo nyuma tariki ya 20 Alphonse yatwatse tike tumuha amafaranga tunagwatiriza telefone zacu ngo ajye kubonana n'umugore wa nyakwigendera, ntituzi aho bagiye. Nyuma mu mugoroba nka 9 z'umugoroba yaraje aratubwira ngo babyujuje ngo tuze kuza nijoro. Uyisenga Alphonse niwe wabanje kuza avugana n'umugore we nyakwigendera, hanyuma ajya kumwereka aho arara, nanjye arahindukira arandembuza ndaza. Ubwo naraje mpageze umugore abwira Uyisenga Alphonse ngo namuhereze telefone. Akimara kumuhereza telefone arongera aramubwira ati kuramo inkweto. Nibwo nanjye banegetse gukuramo inkweto turinjira. Tukimara kwinjira twasanze umugabo aryamye ahita ahinduka ashidukira hejuru. Ubwo Uyisenga Alphonse yahise amuraha amukubita hasi ku gitanda, nanjye nkubita inyundo nyakwigendera mu mutwe. Nanjye mbwira Uyisenga Alphonse ngo namusonge, nawe yamuhondaguye ndamubwira nti rekeraho. Turasohoka umugore abaza Uyisenga ati ese birarangiye? Uyisenga aramusubiza ati birarangiye, ntugire ikibazo. Ubwo nibwo Uyisenga yabwiye umugore ngo nibagera hirya avuze induru, kandi ngo imyenda umugore yari yambaye ayigaragure mu maraso hanyuma avuze induru. Twageze mu rugo Uyisenga Alphonse atangira kumesa imyenda kubera ko yari yagiyeho amaraso. Arongera barakubaza bati none se umugambi wo kwica Twagira Yezu Theogene waje ute, wateguwe nande? Basubiza uti umugambi watangiwe na Uyisenga Alphonse, ni nawe wadukuye mu ngo zacu, yaratwemereye amafaranga 1,500,000 ko ngo nitumara kumwica ari buhite ayaduha, ngo umugore ariwe mutatsi neza sumuta azahita ajya kubikuza bagahita bayaha bayaduha. Umugambi ukaba warateguwe neza ubwo twemezaga ko twamuha uburozi bumwica, ariko biranga birananirana yapfa. Uyisenga Alphonse ati nimushake andi mayeri kuko abantu 5 ntabwo umuntu umwe yatunanira. Umuntu ajya muri kuririmbe agakubitwa kugeza igihe akavuga n'ibyo atazi. Ye ibyo navugaga
byose nabitewe no kwiribe yuko mbona hajya mvuga ibyo mbonye kubera ko mvuga nti genda burando bose ntabwo ibyo bindi byigeze bibaho nta na rimwe uretse gukubitwa ni ukuvuga ngo ibi dusomye aha ngaha wavugiye kuri ribu nabyishwaga n'imihini nayikoraga n'inkoni mvuga nti singiye gutera buriya buriya ntacyo twapfaga nta magambo twari twapfukanye nawe nubwo twari twicaranye n'umugabo muri make ntuzemera ntabwo rwose ibyo ngibyo nigeze mbivuga nayivuze ni kubera inkoni mbona ko byangoye kandi noneho wambaze ibintu bimwe simbimenye neza ngakubita ngapfa kuvuga ibyo mbonye byose kubera ibazwa ryacu twabashijwe dukubitwa mu by'ukuri ubu ntiwambwira icyo navuze ntabwo ntiyuza ntacyo reka tukwibutse bavuga tucyahuregwa bari bamaze kugisobanura uracyemera nasubiza utiye ngo ndacyemera wadusobanura uko byagenze n'uko mwakoze icyo cyaha cyo kwica tukagera Yezu Theogene n'icyo mwakoresheje mumwica urasubiza uti ubusanzwe uyu arufonsi uyisenga twavukiye hamwe muri Nyaruguru yaje kumpamagara arambaza ngo nta muntu namurangira w'umurozi kubwira ko hari uwo nzi wabikora ariko musaba ko umwanya kugira ngo mbanze kumuvugisha nibwo naje guhabwa nimero ya Rubabazi Vianney ngihawe na Eugene Rubabaza naramuhamagaye ambwira ko tutabivugira kuri telefone ko nazaza kumureba tukabivugana nyuma nahise mbibwira Alphonse Uyisenga arambwira ngo pate motari icyo gihe banavugana kuri telefone uko ari bumwishyure amafaranga ibihumbi 12 aha wakomeje uvuga uburyo uburozi bwagiye muzana uburozi butandukanye ariko ntibumwice hanyuma uza kongera avuga uti tariki ya 19 z'ukwa 12/22 barakubwira uti mwapanze uko mwapanze kwica Theogene urasubiza uti yari njyewe na Rubabaza Vianney Alphonse Uyisenga n'uwo mugabo w'umutanzaniya ariko muri gahunda yo kumwica byagombaga gukorwa nanjye mfatanije na Rubabaza Vianney Rubabaza bati mwikubitwa rya twagira Yezu wowe wari ufite iyihe nshingano ese wakoze ute iyo nshingano yawe nari mfite inshingano yo gukinga urugi hanyuma Rubabaza Vianney akamukubita mu gihe nari ndiho njijisha kugira ngo akure inyama muri frigo nabajijwe nkubitwa dore ko namaze hafi amezi abiri ku gataje nta kindi nibuka nzi rwose nuko ndahubira zimwe ku ruhande rw'abaturage bavuga ko aba bakurikiranywe iki cyaha bakagombye koko guhanwa by'intangarugero kugira ngo bibere abandi bagore ndetse n'abagabo bagambanira abo bashakanye kubakorera iyishorubozo ahanini bishingiye ku mitungo aba bakurikiranywe iki cyaha cyo kwicanya kwigendera baramutse bahamwe n'ibi byabahangwa n'ingingo y'107 y'igitabo cy'amategeko ahana y'u Rwanda iyo bihamijwe n'urukiko iyi ngingo iteganya igifungo cya burundu ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTM TV mu mujyi wa Kigali ne karatiwe kuki mutandenganura nk'abandi bose nabuze kurenganura perezidansi irandenganura meya akabizika guverinera akandenganura nk'abafungwa uw'ishuri ebyiri uyu ni umubyeyi witwa n'indorera dative utuye mu burasirazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Bugesera ukomeje gutabaza nyuma y'aho akomeje gukorerwa ihohoterwa ngo n'inzego z'ubuyobozi nk'uko asobanura iri hohoterwa akomeje kugenda akorerwa meya w'akarere ni w'ikizika azirishari ni w'ikizika niwe ndenganya igihe cyose ese niba utakoze umuvugizi niba uyu mugabo yaje akankubita nkakurengera ntugire icyo ubikoraho akambanga nkakurengera ntugire icyo ubikoraho wa muturage wazatinya ashingiye ku kimuyobo iyo ni ikarine nifurije bita kamabuye kuri ribu ya kamabuye baranyirukana ngo ntabwo bakwakira umusazi ngo icyo gisazi ntikibateze igihe muhohoterwa n'ahantuye mu kagari ka Gihembe mu murenge wa Ngeru niho muhohotewe igitifu umurenge arabizi iki kibazo igitifu umurenge nta kibazo na kimwe atazi nta na kimwe kitamugezeho meya nta kibazo na kimwe atazi kitamugezeho ribu nta kibazo na kimwe batazi
kitabagezeho hano nicyo nabaye ku itariki zirindwi barangije barahakanaje ubundi ngo ntacyo nabahaye bari banzengereje ariko najyaga mu bitaro hehe kibagabaga batangiye kubishimira meya bakimara kubona imyanzuro y'urukiko y'uwo mudugudu wamboshye icyo kindi icyo ngicyo meya yarakizitse akomeza agaragaza aka karengane akomeje kugenda akorerwa n'inzego z'ubuyobozi zireberera ndetse akavuga yuko niba yitwa umusazi yakagombye kuba yatwarwa akajya kuvuzwa indera kwa perezida barambwira ngo usanga umuyobozi wa ribu mukuru wa ribu none ari gukemurira ikibazo n'ikimunanira atwandikire ko byamunaniye ubundi ahasigaye namara noneho tugende tugukemurira ikibazo munzererezi wamazemo igihe kingana iki munzererezi namazemo ukwezi hanyuma indera Indera na amazi amezi abiri aho hose njyanwayo na meya w'akarere mutabazi rishari niwe unjyanayo nta wundi muntu unjyanayo ni mu gihe kuri iki kibazo kandi bamwe mu baturage nabo bagaragaza yuko uyu mubyeyi yakagombye kuba yafashwa n'inzego z'ubuyobozi agakemurirwa ibibazo afite mu buryo bugaragara uriya mubyeyi ntabwo ari umusazi mu buryo bugaragara mu byo avuga aravuga ko yarenganijwe ko yagerageje gutanga ikibazo cye mu nzego zose mu nzego z'ibanze no mu nzego zo hejuru urumva ko yageze no kwa perezida nta muntu w'umusazi wabasha kuba afite ikibazo ngo ajye mu nzego zose z'ubuyobozi abashe no kugera kwa perezida kuvuga ngo rero uyu mubyeyi yarababaye mu buryo bugaragara icyo akeneye ni ukurenganurwa ni ukumukorera ubuvugizi nawe akarenganurwa Umuyobozi w'aka karere ka Bugesera kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni tuvugana nawe Mutabazi Richard avuga yuko ikibazo cy'uyu mubyeyi akizi ndetse akagaragaza ko nawe ubwe yamwifatiye akamujyana mu kigo cy'inzererezi gusa kugeza kuri ubu ngubu uyu mubyeyi akaba akomeje kugenda ananiza inzego z'ubuyobozi yukurikiye amateka ye dative yaje mu karere ka Bugesera yirukanwe mu karere ka Nyanza tubyite kwirukanwa kuko yanazanywe n'ubuyobozi bw'umurenge yarajujubije abaturage baho umuyobozi w'umudugudu uri mu iwabo amaze imyaka isaga umunani bamutorera kuyobora umudugudu twarabigenzuye dusanga ibyo avuga ntabwo ari byo ugasanga rero we ntabwo abantu bamuhohotera ahubwo dufite na kesi z'aho yahohoteye abantu kandi ziri rekodi ni umuntu utoroshye ugira gutya akanasanga n'umuntu w'umugabo akamuterura bakarwana ariko navuga ko agoye hari n'uwo muyobozi w'umudugudu kimwe mu byo bapfuye yamukuye hejuru y'umugabo arimo amuniga ari dative umuniga ni ibintu bitoroshye kubisobanura kuko yamwiyenzeho amukubita hasi amufata ubugabo icyo dukora rero twebwe ni ukumwigisha kuko tubona ko afite ibibazo navuga byo mu mutwe kugira ngo bigeze kubabwira ko twabigeze no kumujyana mu nzererezi tumwigisha akamaramo ukwezi kurenga ukurikije ibivugwa n'uyu muyobozi w'aka karere ka Bugesera nta watinya kuvuga yuko uyu mubyeyi akomeje kugenda hohoterwa mu gihe avuga ko yamujyanye mu kigo cy'inzererezi wakibaza niba koko muri iki kigo cy'inzererezi ariho yari kwitabwaho kugira ngo iki kibazo cy'uburwayi afite nk'uko ubuyobozi bubivuga gishobore kuba cyakoroha bikakuyobera remi ngabo nziza bitn tv mu karere ka Bugesera mu burasirazuba bw'u Rwanda